Yes, tuguhaye ikaze hano kuri NGS Empire. Niba ari ubwa mbere tubanye dukandira subscribe kugira ngo tujye tubana muri video nyinshi tuba twaguteguriye umunsi ku wundi kuko ni iz'ingenzi cyane. So natinze mu magambo rero ikintu nari bafite umunsi ni ikibazo nagiye nkundwa kubazwa n'abantu kenshi bambaza ati se ko ngiye kugura smartphone ati ndumva byancanze pe ati nayo icyo nagenderaho se ntabwo bamangika ati se ntabwo bashobora kumpirata bakama ikintu cya fake. Ariko reka nkubwire, niba ugiye kugura telefone nshyashya ubwa mbere ugiye mu iduka ya ukeneye kumenya ibi bintu ushobora kugendera ukagura telefone keza, telefone ushobora gukoresha. Ariko ngiye kukubwira ibintu bine uzakonsidera nujya kugura telefone yawe. Ufite amafaranga yawe ugiye mu iduka guhaha telefone ukeneye kumenya ibi bintu. Icyambere, ubundi mbere yuko ibintu byose telefone uko yaba ari nziza kose ikintu cya mbere ibikeneye mbere ya byose ni ikintu bita umuriro. Umuriro rero kucekinga ni gute? Ntabwo iyo ugiye kugura telefone mu iduka bakubwira ngo kuramo telefone ngo manze nkoresheho ibyo biba ku matelefone y'abantu bagurisha amatelefone ya occasion. Ariko niba ugiye kugura telefone yawe nshyashya urabona telefone ifunitse hari ibyo bita ampere. Telefone nyinshi nziza ubu zigezweho, telefone ushobora gukoresha ifite umuriro wizewe ni telefone ifite ampere 5000. Ngira ngo urimo urabibona uko uzabicekinga, dore nari amagambo ampere 5000. Hari izo uzasanga zifite 3000, hari izo uzasanga bifite 3200, hari izo uzasanga zifite 3500, 4000. Ariko telefone nziza ni uguhera ku 5,000. Niya telefone ushobora gukoresha, smartphone ushobora gukoresha umunsi wose. Atasajya n'umuntu kubeshya. Hari ukuntu tujya kugura telefone umuntu akakubwira ati iyi telefone ushobora kuyikoresha ngo iminsi 2, iminsi 3. Ako man telefone wakoresha internet ukajya kuri YouTube ukagira ubuhe ukayikoresha nishobora kurenza umunsi. Nujya kugura rero telefone ikintu cya mbere uzacekinga uzarebe niba ifite ampere 5000. Keshi biba biri ku ikarito yayo biba bigaragara handitseho ngo ampere 5000 super battery. Icyo kintu ukeneye kugicekinga. Icyo nicyo kintu cya mbere. Smartphone yawe ifite umuriro akaba ari ya telefone gutesha umutwe mu kazi kawe, ugahora ucaginze ukaba wizeye ko niba ugiye ahantu mu kazi ushobora kuyikoresha umunsi wose ugashira ukaza kongera gucaginga nimugoroba utaye. So rero ikindi kintu cya kabiri ushobora kuba ukeneye kuba wamenya, ukeneye telefone ifotora neza. Means niba ufite smartphone nta mpamvu yo kwigwa utumira cameraman mu rugo wawe niba habaye nka bidi habaye ikirori ukeneye gufata udufoto twiza. Rero telefone ukuntu bayicekinga kamera yayo byibura ujye ureba kuri iriya karito yayo ibifunze niba ifite megapixel 8 kuzamura. Uzasanga handitseho ngo kamera 8 megapixel na mana pa kuzamura. Noneho buriya kamera igabanyijemo ubundi ni mu bice bibiri. Hari gufata amafoto ikaba ifite megapixel 8 kuzamura, kuko iri munsi yayo usanga karite y'amafoto yayo atari meza. Hari ikindi bita video. Nujya kugura telefone ikintu man njya kugura telefone bwa mbere byarambabaje nsanga naguze telefone idafata video nziza kandi ibintu nkora nkeneye gufata ama video. Naguze telefone icyo kintu sinakitonza kukimenya nyuma, ari nayo mpamvu nakoze iyi video. Ushobora kuzagura telefone ugasanga ifata video yo muri 720. Hari ahantu ubona irimo gufata ama video cyangwa se no muri karito yayo y'ibiguzi. Ushobora no kubaza n'umucuruzi, ariko umucuruzi keshi nawe ushobora kubyisomera ifata 720. Ntabwo iyo video iba ifite karite nziza, ntabwo ibigaragara. Wowe gura telefone byibura ifata n'uburi kwandika muri video ugiye muri setting yayo ku buryo uzasanga ifata 1080. Yandikamo umubare 1080, kuko telefone ishobora kuba ifata 720 n'1080. Izo ni karite zigiye zitandukanye, ariko hari ifata kugarukiriza waba uri recordinga video ikabitarenza 720. Bro, reba nk'i telefone ndimo nkoresha, iyi ni telefone ntabwo ari kamera. Iyi ni telefone ifata 1080 ku buryo ufata video ukabona video irakeye nyine tu. Naka video keza ushobora kweditinga ukaba wagakoresha ahantu hose, umuntu akajya kubaza ngo niye kamera wakoresheje mani. Ikindi kintu cya gatatu ukeneye kureba kuri telefone niba ugiye kugura telefone ufite. Reba telefone ifite capacity ya memory card nini.
ubundi na memory card nazo zigabanyije n'ibice bibiri. Memory card, hari memory card iyisanzwe, uvuga se telefone igira ifite giga zingahe, bazakubwira hari zigira 8, hari zigira 16, hari zigira 32, 34, 128 kuzamura. Ibyo rero uko igenda izamuka bitewe na telefone ugiye gukoresha cyangwa se n'ibintu uzabika, nibyo uhitamo ureba capacity yayo. Ese ifite 32 giga 32 urumva nini, na 16 ziragereza, byose bidependinga ku bintu ugira. Ariko agatelefone bwa keza guhera kuri 32 kaba ari agatelefone k'agasimu ushobora kubikaho ibintu byawe, atari ya telefone uzahora wuzuza ukabona ngo siba gira ubuhe. Yaba ari telefone nziza. Noneho nari mubwiye icyo ni igice cya mbere kibikwamo ibintu bisanzwe. Hari ikindi bita RAM. Uzumva kenshi bakubwira ngo RAM ni akahe kamaro ka telefone. RAM rero, RAM zihera kuri 2, kuri 4 n'umunani. Noneho telefone iyo ifite RAM ntoya, niba ifite RAM ya 2 igenda gake. Uko RAM igenda izamuka minisi ni nako telefone yihuta. Wenda ushobora kuba utari kubyumva, wari wakoresha telefone, umuntu ari wari wamuha telefone akubwira ati telefone ko mbonye kwama biriya biterwa na RAM ntoya. Minisi niba ifite RAM ya 2 izagenda gake pe, ariko byibura telefone uvuga ngo ikora neza. Telefone ifite RAM ya 4 niya telefone ushobora kujya gusacinga ikintu ukabona ni iri gukwama. Ka telefone man ushobora gufungura nka YouTube ikamara nk'amasegonda 30 yose itarafunguka, ubona hari hakirimo ibara ry'umweru, ukabona ko telefone ikora gute. Biriya biba biterwa na RAM yayo. Ikindi kintu cya nyuma ukeneye kuba wakonsidera kugira ngo ugure smartphone ni ikintu bita Android version. Ubu ngubu uko telefone zigenda zisohoka, igenda isohora version. Hari 10 nari uwo, hari za 11, 12, 13 kuzamura nyine bitewe n'ibyo bitamo na 2 n'imibare. Ubu Android version igezweho ni 12 byibura kuri telefone iciriritse ya makeya. So rero ubwo ibyo bintu nibyo ukwiye gukonsidera. Reba umuriro, urebe kamera yayo, urebe ububiko bwayo memory card, urebe na RAM yayo, nurangiza urebe version. Ako ubundi telefone nziza byibura nakuranja kugura telefone ifite 5,000 bya ampere za battery. Icya kabiri nujya kugura telefone yiba ifata ifoto ya megapixel 8 kuzamura. Ikindi urebe byira telefone ifite gigabyte 32 na Android version ya 2. Ibyo nibyo bintu byiza usatunga telefone. Ufite agatelefone keza k'agasimu mane wajya ufata ifoto ukabona birakeye. So reka ngushimire wowe twabanye rero, niba ari ubwa mbere tubanye kandi subscribe mane ntacyo biba bitwaye, kugira tujye tubana mu tundi tuntu twishi tuba tugiye dutandukanye. Saba Imana ibarinde kandi ndabakunda. Bye bye.